Reka twumvikane gatoya. Abantu bazanye n'uyu kupure ni bande? Bamuherekeje. Abaherekeje aba ngaba ni bande? Nagira ngo mbatangarize ikintu kimwe. Iyo umuntu ananiwe kurahira ntabwo tumusezeranye. Turabyumvikanaho? Uyu mugabo turamwemera ko agenda abanza aryama aruhuke bimuri mu buvemo. Niba nijoro nimugoroba wenda yasindutse aze kuza arahira. Niba bidashoboka ubwo aza arahira ikintu. Reka twumvikane. Nanze ubona mugira batuje gatoya. Gawo. Maze kubyo amategeko ategeka bashyingiranwe. Reka twumvikane. Indahiro y'igihugu turahira n'umugore wawe ntabwo ari akana amakimirano. Nagira ngo tuze ukurikire n'ubushake kurushira. Maze kumva amategeko ategeka bashyingiranwe. Hari abandi bagenzi bari inyuma y'aba ngaba. Yewe. Maze kumva icyo amategeko ategeka bashyingiranwe. Theogene reka amatwi neza. Ijambo mvuze ariryo usubiramo. Yego. Wabyumvise? Yewe. Amazina yawe? Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe. Nemeye na gato. Kuwe. Uvuga ijambo mvuze. Uvuga umugore wawe. Umbere umugore. Ukazabara uko twabyemeye. Kandi dukurikije. Uko amategeko. Ya Repubulika y'u Rwanda. Abiteganya. Mutuze gatoya.
ukwe na bo. Gaho zamu rwoko tangira. Urasoma na gusome. Jewe. Azina. Maze kumva amategeko ategeka bashyigira. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyigira. Nemenagato. Ko mbere umugabo tukazabana uko twabyemeye kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Nayo umugore nugeraho tubivuga. Jyewe mazina yawe maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato ko wowe umugore ngo ko wowe umugore wawe umbere umugore kazabantu ko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Sawa. Zamu rwo kwibuka. Nega matwi. Okay, zamu. Jewe. Maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe. Nemeye n'agahato. Ko wowe. Umbere umugore, umbere umugabo. Tuzabona uko twabyemeje. Mba ma. Buretse gatoya. Wowe ndavuga nawe ugasoma kandi ugasoma ibitari. Wowe tega ibyo mvuze ari byo uvuga. Cyangwa niba uzi gusoma bisome neza. Iyo byiza. Uzi gusoma. Ngaho soma niba ushoboye. Niba musomye rero reba jyewe umva ibyo mvuga. Sibyo? Jyewe maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato ko wowe umbere umugabo tukazabona uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Sawa. Jyewe maze kumva icy'amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato wowe umbere umugore tuzabona uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Sawa. Mwajya nimubuze gutambuka ubu urajya hari. Ne yani,
ngaho azamura ukuboko kw'iburyo. Genda nuzajya uvuga ijambo mu buzima. Njyewe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe. Nemeye n'agahato. Wowe. Oya komeza kuwe kuwe. Ko mbere umugabo, ko Emmanuel ngira batwara mbere umugabo. Abaye. Ndareka ndeka tigenda nego. Ya, yewe. Maze kumva icyo amategeko ateka bashyingiranywe. Nemeye n'agahato. Kowe. Amazina. Kowe. Wavuga amazina ye yombi, sibyo? Nitugera aho ngaho uzajya uvuga amazina ye yombi, wongere ngo uzambera, ko uzambera. Kowe, Emmanuel, uzambera. Urabyumva? Reka dutangire. Njyewe. Maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe. Nemeye n'agahato. Wowe. Umbera. Tukazabona uko twabyemeje. Kandi dukurikije. Uko amategeko. Repubulika y'u Rwanda. Abiteganya. So. Yewe senja ari mu koronde naze kumva itegeko yewe senja ari mu koronde naze kumva itegeko itegeka abashyingiranywe aya soma neza yewe senja ari mu koronde maze kumva icyo amategeko ateganya ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato kowe Imana Solange mbere umugore tukazabana uko twabyemeje tugakurikiza uko amategeko y'u Rwanda ateganya yewe ngene porote maze kugira ngo tegeke abashyingiranywe itegeko rikura hehe reka tugire ngo wizane ibintu bakugufashe mu byombi yewe senyine korote maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe maze kumva icyo itegeko ategeka abashyingiranywe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe reka mbabwire ntabwo mu ndahiro iri mu itegeko kandi itegeko ntabwo umuntu akuraho ijambo ntabwo yongeraho turisoma uko birimo kabyara tugende ku yewe yewe nsenyeye korode maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe maze kumva icyo itegeko amategeko icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato nemeye n'agahato wowe wowe ni Imana Solange mbere umugore mbere umugore tukazabana uko twabyemeje tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije kandi dukurikije kw'amategeko amategeko Repubulika y'u Rwanda biteganya Repubulika y'u Rwanda biteganya yewe Imana Solange maze kumva icyo amategeko Repubulika y'u Rwanda yewe yewe Nizeyimana Solange maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye n'agahato nemeye n'agahato wowe kuri nsengera mbere umugabo tukazabona uko twabyemeje kandi dukurikije uko amategeko Repubulika y'u Rwanda biteganya yewe ni ukwishyura igihugu
tukazabana uko babyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ateganya. Nemeye maze kumva icyo amategeko ategeka abashyingiranwe. Maze kumutema tegeko ategeka abashyingiranwe. Tukazabana uko twabyemeje kandi dukurikije ko amategeko Repubulika y'u Rwanda duteganya.